ashaka kumenya niba nta mpamvu yo kugira amakenga kuri abo basabira ubudiyakoni. Umwepiskopi nabishima akabatorera kuba abadiyakoni, twese turasubiza tuti dushimiye Imana, dukoma amashyi, ababyeyi bavuza impundu ndetse n'ingoma zigihire. Tubikurikirane tutuje. Abateguriwe guhabwa umurimo w'ubudiyakoni nibaze. Fratiri Jean Damascene Niyongabo. Karame. Fratiri Elisa Nyaminani. Karame. Fratiri Christian Turambane. Karame. Mubyeyi nyakubahwa, Kiliziya ntagatifu umubyeyi wacu irasaba ko uha abavandimwe bacu umurimo w'ubudiyakoni. Uzi se ko babikwiye? Nkurikije umwanzuro w'ibyabashijwe imbaga y'abakristu hamwe n'icyemezo cyatanzwe n'abari bashinzwe kubamenya, ndahamya ko basanze babikwiye. Tubifashijwemo na Nyagasani Imana n'Umukiza wacu Yesu Kristo, dutoreye abavandimwe bacu gushyirwa mu rwego rw'abadiyakoni. Dushimiye Imana. Ashimwe n'umuntu. Yo gukurikirana itorwa ry'aba bavandimwe bacu, bagiye kwicara mu myanya bateguriwe. Hakurikiyeho ihamagarwa ry'abateguriwe guhabwa ubupadiri. Birakorwa nk'uko byagenze ku badiyakoni, hanyuma na n'ubundi risozwe no gushimira Imana kubw'izi ngabire zihebuje yageneye Kiliziya umunsi wa none. Abateguriwe guhabwa ubupadiri nibaze. Diyakoni Jean Olivier Hakizimana. Karame. Diyakoni Jean Renovatus Iradukunda. Karame. Diyakoni Janvier Mberabagabo. Karame. Diyakoni Olivier Nduwayesu. Karame. Diyakoni Alois Nshimiyimana. Karame. Diyakoni Jean Gauthier Nshimiyimana. Karame. Diyakoni Barnaba wa Nyagasani. Karame. Diyakoni Celestine Bizimana. Karame. Diyakoni Noel Singizumukiza.
Karame. mubyeyi nyakubahwa kiliziya ntagatifu umubyeyi wacu birasaba ko uha abavandimwe bacu umurimo w'ubupadiri. ese ko wabikwiye? nkurikije umwanzuro w'ibyabajijwe imbaga y'abakirisitu hamwe n'icyemezo cyatanzwe n'abari bashinzwe kubamenya, ndahamya ko basanze babikwiye. tubifashijwemo na nyagasani Imana n'umukiza wacu Yezu Kristo, dutoreye abavandimwe bacu gushyirwa mu rwego rw'abapadiri. dushimira Imana. Nyuma yo gukurikirana itorwa ry'abo bavandimwe bacu, nabo bagiye kwicara mu myanya bateguriwe, natwe twicaye dukurikirane inyigisho y'umwe